Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira Londres kuri metero 19.25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:00 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:00 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi, muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Uburusiya bwagabye ibitero bikomeye bya misile ku migi yo muri Ukraine. Abategetsi muri Ukraine baravuga ko misile zibarirwa muri mirongo zarasiwe mu kirere no mu nyanja. Leta y'u Rwanda yamaganye icyo yise kuvogerwa ku butaka bwayo byakozwe n'indege y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turajyana mu Burundi, aho mu mpera z'icyumweru gishize hari umugore w'imyaka 33 wibarutse abana batandatu. Umugabo we aravuga ko nta bushobozi afite bwo kubarera. Nari mfite abandi bana batatu bari mu rumonge n'ubu niyo bakiri. Ibintu byo kwifasha jewe ntabwo fise uvuga ko kubafasha n'abajya abana nuko wobaho, nta bushobozi fise bwo bafasha. Mwire mwese, ikaze muri amakuru yo kuri wa kane itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12. Ano makuru reka tuyahere muri Israheli. Harahiye leta igendera ku matwara akaze cyane abari ku murongo w'iburyo muri politiki ku buryo butari bwaboneke mu mateka y'icyo gihugu. Iyi leta ihuriweho n'amashyaka menshi, ikaba iyobowe na Benjamin Netanyahu ubaye ministre w'intebe ku nshuro ya gatandatu. Ikaba rero irimo amashyaka avuga ko washyira imbere cyane inyungu z'abanya Israheli kurusha ibindi. Ni leta yateye impungenge abantu imbere muri Israheli no mu mahanga. Abanya Israheli babarirwa mu magana bakoreye imyigaragambyo imbere y'inteko nshinga amategeko bamagana leta ya Netanyahu nabo bafatanije barwanya ko abanyapalestina bagira leta yabo kandi ntibashyigikiye uburenganzira bwa bamunyamuke. Uhagarariye Israheli mu Faransa Yale German yeguye maze mu ibaruwa ye yo kwegura abwira minisitiri w'intebe wa Israheli ko adashobora guhagararira ibitekerezo by'ubuhezanguni bya leta ye. Hagataho abavuga butumwa bo mu idini ry'abayuda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barenga 300 bashyize umukono ku ibaruwa itanga impuruza ku leta nshya muri Israheli ishobora kwangiza ku buryo budasubirwaho umubano w'iki gihugu n'abayahudi baba mu mahanga. Bayishyizeho umukono bavuga ko zimwe muri politiki za leta nshya ari igitutsi ku nkingi za demokarasi. Bashinja iyo leta kugabanya uburenganzira bw'abagore n'abanya Israheli bo biyita LGBT biganjemo abatinganyi. Inashaka ngo no komeka kuri Israheli intara ya Cisjordania kandi igatuma urukiko rw'ikirenga rwa Israheli rujya munsi y'inteko nshinga amategeko. Reka noneho tugiye mu karere k'ibiyaga bigari. Leta y'u Rwanda yamaganye icyo yise kuvogerwa ku butaka bwayo byakozwe n'indege y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Itangazo ryasohowe na Leta y'u Rwanda rivuga ko indege yinjiye ku butaka bw'u Rwanda ejo ku manywa ariko igahita isubira aho yaturutse idatinze mu kirere cy'u Rwanda. Ibiro by'umuvugizi wa leta byavuze ko iki ari igikorwa cy'ubushotoranyi kandi ko kigomba guhita gihagarara. Inkuru irambuye mwayiteguriwe na Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Itangazo rigufi ryasohowe n'ibiro by'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ryamaganye icyo ryise ivogerwa ry'ikirere cyarwo bikozwe n'indege y'intambara y'igisirikare cya Kongo. Itangazo rivuga ko ku munsi w'ejo indege mu bwoko bwa Sukhoi 25 yanyuze hejuru y'ikiyaga cya Kivu ku ruhande rw'u Rwanda ariko ihita isubira ku butaka bwa Kongo. Iri tangazo rivuga ko Leta y'u Rwanda yahise imenyesha ya Kongo ibwira ko idishimiye ibyakozwe n'iyi ndege. Iri tangazo rivuga ko iyi ndege ari kimwe mu bikorwa by'ubushotoranyi bw'ubutegetsi bwa Kongo kandi ko cyaje gikurikira ibindi bitandukanye. Nk'uko ribivuga, ku itariki ya 7 z'ukwezi gushize indi ndege yo muri ubu bwoko nayo yinjiye ku butaka bw'u Rwanda ndetse inagwa ku kibuga cy'indege cya Rubavu hafi y'umupaka mbere yo kongera guhita isubira aho yavuye.
Itangazo rivuga ko iki gikorwa cy'ingabo za Kongo kinyuranyije n'amasezerano yasinywe i Rwanda kandi ko ibikorwa nk'ibi bigomba guhita bihagarara. Kuvaho umutwe w'inyeshyamba wa M23 uburi imirwano mu kwezi kwa gatanu, Kongo yakomeje kurega igisirikare cy'u Rwanda ko gitera inkunga uyu mutwe. U Rwanda ruhakana uruhare rwarwo muri intambara, rukavuga ko ahubwo ingabo za Kongo arizo zikorana n'umutwe wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Tukomereze ku mugabane w'Uburayi. Uburusiya bwagabye ibitero bikomeye bya misile ku mijyi yo muri Ukraine. Abategetsi muri Ukraine baravuga ko misile zibarirwa muri mirongo zarasiwe mu kirere no mu nyanja, maze bakaba rero banongeyeho ko utudege twa drone twakorewe muri Iran natwo Uburusiya twadukoresheje. Ukraine iravuga ko ibisasu byayo byo kwirinda ibitero byo mu kirere byahagaritse byinshi mu bisasu bya misile by'Uburusiya. Ni inkuru ya Hugo Bacega mugezweho na Victoria Wohunda. Inzogera z'impuruza zimenyesha abantu ko ibitero by'indege bije zavuze mu ntara zose kandi zimara byibuze nk'amasaha atanu. Imijyi ikomeye nka Kiev, Kharkiv, Odessa na Lviv yatewe, bituma abantu biruka bajya kwihisha. Benshi ubu nta mashanyarazi bafite. Igisirikare cya Ukraine kiravuga ko hatewe ibisasu bya misile 69, bimwe biturutse mu mazi, ibindi biturutse mu kirere. Igisirikare kandi kiravuga ko cyashoboye guhagarika misile 54 muri icyo gitero ngo hanakoreshejwe indege za Iran zitagira umudereva. Abategetsi ba Ukraine bagabishije ko hari ibindi bitero biteze mu ntangiriro z'umwaka mushya mu gihe Uburusiya buri kugambirira gusenya ibikorwa remezo. Moscow iri gukoresha igihe cy'ubukonje nk'ikirwanisho cyo guheza abanya-Ukraine mu bukonje no mu mwijima, bityo bacika intege. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, madukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari mu Rwanda no mu Burundi madukurikira ku mirongo migufi ya shortwaves. BBC gahuza miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Tugaruke ku mugabane wa Afrika. Abahuza b'umuryango w'umwe bwa Afrika n'abadiplomate bari mu rugendo mu karere kashegeshwe n'intambara ka Tigray muri Ethiopia. Uru ruzinduko ruri muri gahunda y'iby'amahanga hari mu gukora kugira ngo amasezerano y'amahoro yashyizweho umukono hagati y'ingabo za leta ya Ethiopia n'inyeshyamba zo mu mutwe wa TPLF ashyirwe mu bikorwa ku buryo bwuzuye. Umukuru w'uwo mutwe Debretsion Gebremichael yakiriye aho bashyitsi imekere, bakaba barimo intumwa idasanzwe ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ihembe rya Afrika. Mike Hammer ni inkuru ya Karikidane Hibertari mugezweho na Florentine Kwizera. Abahoze ari abakuru b'ibihugu babiri bafashije mu guhuza leta ya Ethiopia n'abagwanyi bahanganye bo mu karere ka Tigray, Olusegun Obasanjo na Uhuru Kenyatta, bari mu mugwa mukuru w'ako karere. Bagiye baduranye n'umugwi ukomeye w'intumwa mvamakungu. Harimo abaserukira ibihugu byabo bigera kuri 20 bagiye kwirabira ibiheruka guhinduka no kwerekana yuko bashigikiye ishigwa mu ngiro ry'umwumvikano hagati y'izo mpande. Mu minsi mike iheze, imirongo ya telefone yarasubiye kugurugwa ndetse n'indege zitari za gisirikare zitwara abantu zisanzwe zarasubiye gufata ingendo zija muri Makele. Uko biteganijwe muri ayo masezerano y'amahoro, igisirikare cya Ethiopia giteganya gufata igikorwa cyo kubungabunga umutekano muri uwo muji. Ikibazo gisigaye ni ukwaka ibigwanisha ibihumbi by'abagwanyi b'Abanyatigray byose bigasubizwa. Ingabo za Eritrea zagwanye ku ruhande rw'iza Ethiopia ziracari muri Tigray. Kuba bakiri ngaho biteye umwitwarariko kandi bishobora no kubangamira utwigoro two kugera ku mahoro. Abategetsi b'Ivatikani kwa Papa baravuga ko wahoze hayobora Kiliziya Gatolika Papa Benedict wa 16 akirwaye cyane kandi ko nta cyahindutse nyuma y'umunsi umwe Papa Francisco asabye Abanyagatolika gusengera uwo yasimbuye. Ibiro ntaramakuru byo mu Butaliyani ANSA byatangaje ko Benedigito w'imyaka 95 abaganga bakomeje kumukurikiranira hafi. Kardinal Vincent Nichols, musenyeri mukuru wa Westminster i Londres, yavuze ko abategetsi b'Ivatikani bamubwiye ko abamarayika barimo kwitegura gutahukana Benedigito. Mu mwaka wa 2013 Benedigito yabaye umupapa wa mbere weguye akajya mu kiruhuko cy'izabukuru mu myaka hafi 600 ashize ibyo bintu bitaba.
dusubire mu karere k'ibiyaga bigari tujye mu Burundi aho mu mpera z'icyumweru gishize hari umugore w'imyaka 33 wibarutse abana batandatu mu bitaro bya gisirikare byo mu Kamenge umujyi wa Bujumbura Joale Mugishimana wo muri commune Rumonge mu ntara ya Rumonge yarasanzwe afite abandi bana batatu mu kanya kashize navuganye n'umugabo we Hassan Ndayishimiye maze ntangira mubaza uko abana na nyina bamerewe bose babuze neza takibazo afite ariko muri aba batandatu bamaze kuvamo babiri bamaze kwitaba imana bitabye imana bakivuka cyangwa byabaye inyuma byabaye inyuma bamaze n'iminsi bamaze kuvuka abo bana bavutse igihe kigeze oya bavutse itaragera bari bakujije amezi ubu rero bari mu byuma bibafasha bimeze gute bari mu byuma bibafasha iyo bace babashiramwo ngorane zihari nyina arabonsa bose bimeze gute nawe arabonsa bose abwo arabura amaberebere kubonsa n'amaberebere afite niyo ngorane iriho none abo bana baragaburirwa bate abana barayeneye ko nyine yabonetse niyo babahereza y'umubyeyi wabo ubwo ni impinja enye ugiye kwitaho wari usanzwe ufite n'abandi bana ufite uburyo bwo kwitaho bose nari mfite abandi bana batatu bari mu Rumonge n'ubu niyo bakiri ibintu byo kwifasha jewe ntabwo kwise uvuga ko kubafasha n'abajya abana nuko wobaho nta bushobozi ifite bwo bafasha kandi kigira kabiri yene umufundi ariko nta kazi nyifite ubu ni umuntu w'umuhira gusa ndetsegeje muhira ama nkababa mu nzu y'impangano yego none ubwo uzabishobora gute ndabona bizongora cyane kugira abo bana bose kandi ngo ntabwanje ni buto cyane kubasha bigorana cyane abo bana bose none hari ubufasha muri mu guhabwa haba kwa muganga cyangwa se abagira neza bari mu kubafasha muri kino gihe nk'uko se mutima gufasha arazaga dufasha abantu batandukanye bose n'ibanye bose bararungika nk'abakurungika bararungika n'abari hanze y'igihugu mbere yo kwibaruka umudamu wanyu bari baramuteguje ko ashobora kwibaruka abana bangana gutyo bari bamubwiye sanga ufite ndani y'abana batandatu none ubwo yabyitwayemo gute ntabwo yararemerewe cyane kurusha uko bisanzwe yararemerewe cyane umuntu yaguma mu gusaba ngaho agenda kwifasha gusa gusubira aho yari aho nyine mu bitaro nsubiye inyuma gatoya igihe umudamu wanyu yibarukaga kwa muganga hari ingorane bagize bari bafite ibyangwa byose bihagije abantu mu mwanya bamutwarije ko baragize umwete cyane ndabashimira kabisa barakoze igikorwa gikomeye cyane ngora ni baronsa baganga ntanimwe amakuru haturuka muri leta ya Kogi hagati muri Nigeria harabwa ko abantu batari munsi ya batatu bahitanywe n'ikintu cyaturikiye hafi ingoro y'umuyobozi gakondo byabaye hasigaye amasaha make ngo perezida Muhammadu Buhari ahasure icyabiteye ntabwo cyari cyamenyekana inzego z'ubutasi zirimo n'abashinzwe gutegura ibisasu boherejwe iwokene aho byabereye ibisasu byaturitse mu gihe cyashize byegetswe ku mutwe wa Boko Haram abayoboke b'uyu mutwe ugendera ku matwara kaze y'idini ya Isilamu biravuga ko bigeze gukorera aho hantu dusubire mu ihembe rya Afrika umusenyeri uzwi cyane wo muri Kiliziya Gatolika muri Eritrea n'umupadiri wa paruwase bafunguwe nyuma yo gufungwa nta rubanza guhera mu kwezi kwa cumi nta bisobanuro ubutegetsi bwatanze ku mugaragaro ku mpamvu zatumye bafunga musenyeri Vifikremenian Hagos na padiri Abbas Mihetab Stefanos uyu musenyeri rero akaba yatawe muri yombi kubutse yaratawe muri yombi akubutse mu rugendo mu Burayi Kiliziya Gatolika imaze gusaba inshuro nyinshi ku butegetsi bw'ishyaka rimwe buvaho muri Eritrea kuva Eritrea yakwigobotora Ethiopia ikabona ubwigenge hashize imyaka irenga 33 n'amatora mu rwego rw'igihugu yari yaba muri icyo igihugu perezida umwe rukumbi cy'igihugu kizi Isaias Afewerki ashinjwa ibyaha byinshi byibasira uburenganzira bwa muntu mukomeje kumva BBC gahuza miryango isaha 12:44 mu Rwanda no mu Burundi umwanya ukina mico urunana butetse ngo ntakibashije kwihanganira Filipo arateganya gukora iki nyirabazungu ngo ntashire amakengo norine aramukeka iki se mama nurunana
ariko zikintu cyanejeje mu misa y'umunsi rangwe ni Padre Ladislas yego disi we nange Padre Ladislas ndamukunda pe ati nyabona mujye mwibuka gushima imana ko tuba dutangiye umwaka tugihumeka nibyo ariko rwose umva ko abantu batanyurwa ariko usubije amase nyuma wabona ko dukuriye gushima imana yaturenze buretse tuve muri izi mpera z'umwaka uzareba rangwe ntubona ko kiriziye isigaye yuzura bizagera mu kwa gatatu hasigaye hazamo kimwe cya kabiri umva njyewe rangwe idamukamisha sinzasiba misa ntagwaye rwose kuko imana dufitanye igihango nyirabazungu yego iyo ndebye shyaka nkareba nyesi niba ko ukuntu nabareze ngenyine ndavuga ntibikira Mariya warakoze ahubwo uvuza nyesi ndibuka rangwe bibutse kisenyera abazungu nubwo dushime imana ngo turangije umwaka amahoro tuyisanga dutangira undi neza mbona hari ibintu bishobora gutuma uyu dutangiye tutazawurangiza none se izo mpungenge zihuriye he na nyesenyera abazungu aho sinumva neza icyo ushaka kuvuga ndashaka kuvuga biriya banyesi bijanditsemo mu kwirirwa bavuga bishize by'isoni yewe uravuga ibihe bintu nyesi yijanditsemo bizatuma tutarangiza umwaka neza none se nyesi na abafilisiya ntuzi ko birwa bigisha abana gukoresha bwa buburagasane muri za nyigisho zabo zo munsi y'umunyinya uravuga ubuki uzi ko nabyumva neza nyirabazungu twatunyagwa tw'udukingirizo yewe yebaba we nyirabazungu ndabigira ntenya busa we niko nyesi niwe wirwa bigisha ibyo ngibyo mu bandi bana koko kandi wumva ngo atari uko tubigisha gusa ahubwo azajya natubaha oya nyirabazungu ayiwe ntiwabeshya kaboko gacowe ntabwo umwana w'umukobwa yakwirirwa atanga utwo tunyagwa tw'udukingirizo ngo nyarurembe izagira amahoro erega gukwirakwizwa mu bana utwo dutindi biba ari uko kubabwira uti nimugende mwisanzure mukore uko mushaka dore udukingirizo turahari rwose ntacyo muzaba suko ahubwo se koko tuvuye mu rwenya mu rugo bimeze bite yewe mu rugo nta kibazo da tumeze neza na mukecuru araho Pascal n'umugore we mumeranye mute bageze aho barumva cyangwa ni kwa kundi nta cyahendutse umva Pascal na mukobwa jana we ibyabo bive mu rugo se devu mbabara ntunabimbaze sinshaka no kongera kubitekerezaho oya ntabwo wakwivumbura gutyo kandi ubona bari abantu badashobotsanye ugomba gukomeza gufasha mukecuru kubashyira ku murongo bashyira ku murongo nta murongo mbashyizeho uwabazanye zabo bashyireho ahubwo tunabive mu rwose ngira amakuru nkwibariza gusa wenda ntunyitinjarwa ariko nyine ndumva nshaka kubikubazaho pe ubwo se umva wambaza ko gusubiza nka kwitinjajwa nye uriya mutitireri wanyu amakuru ye makuru ye makuru sajyanye n'icyo ushaka ko nkubwira nye mbese icyo nshaka kukubwira uriya mutitireri wanyu tumaze iminsi mike duhura tukaganira kuri telefone cyangwa se no kuri WhatsApp ariko hari n'inyo tukavuga ibijyanye n'akazi cyane cyane ibyiriya club y'umunsi y'umunyinya biza kugenda biteze urumva twakoranaga neza akampa ibitabo akampa udukingirizo two kwegereza urubyiruko ariko rwose sinari nzi ko ari ikintu nshakaho kuko mbere nabonaga ari umuntu w'umugabo w'imfura cyane ukunda akazi kandi ushyira mu gaciro nyuma se biza kugenda bite sinzi ukuntu ejo kutwaganiriye nzi ko tuvuga n'iby'akazi gukomana numva arambwiye ngo se buriya kuri bonane twazasohokanye ukangurira agacupa ngo cyangwa icyayi ibaze we umuntu nka titireri akwiriye kunsaba icupa koko devo wasi titireri wacu umva usibye nawe ukora biriya utanabihemberwa ari ubushake bwawe no ku kazi se ndumva umukozi yagize icyo yaka muri ubwo buryo busa nka ruswa sinzi rero ngiye yambwiye ngo nzamugurira inzoga cyangwa ikawa oya kereka niba hari icyo mpisha mwavuganye kindi naho ubundi titireri wacu ntiyabikora rwose ndamwiziye cyangwa se wenda ugasanga yaraguteraga urwenya kuko burya setsa kubi umva nori nedi nkareka kugenda se bikagenda gute tukirirwa twicariye mu rugo twembi nyine nanjye niyo mpamvu mvuze ngo iyo biba bishoboka kuko rwose ndumva nsa nk'umuntu utameze neza urumva utameze neza se gute urarwaye ntabwo ndwaye ariko nyine hari ukuntu mva mu mubiri wanjye rwose byahindutse gusa ari ntibikomeye uramutse wumva ari ukurwara wambwira akazi nkakareka nkabanza kugeza kwa muganga oya humura ahubwo se kareme ku mukecuru yanze ko twigurishiriza ibiti tuzakuraho amafaranga yo gukoresha nyine bya bindi twari twemeranyije humura mama rwose namwumvishije ko tugomba kugurisha ririya shyamba
yabyemeye se cyane rwose twumvikanye ko n'amafaranga tuzayagabana buri wese akayakoresha uko abiyumva gusa twumvikanye ko nta kuyapfusha ubusa kutayapfusha ubusa se n'ukuhe kareme hi umura rwose nitugabana yange yose nzaya guha abari wuna yacunga sheri ese kwa karemera murimo yemwe kwa karemera murimo ra umva mukicura aje kareme ngiye rwose ngiye kwinjira mu nzu ntansange hano ese konsuhuza wowe n'umugore wawe ntimunyikirize kareme ntago twakwihoreye nuko twari tucyumva suhuza uhariwe ego ha noneho sigaye suhuza ntimunamenye mukabanza kumva ngo uwariwe ubwo se mwumvaga ndikankwazira cyangwa wumvaga ndirangwita ariko mama ahubwo ibyo nabyo koko bibe ikibazo koko eh cyangwa ubwo se suko washuhuje ukabuje tukaguha karibu nimushaka mubyihorere unyibwirire gusa niba waramaze kubona cyangombwa cyo gusarura ishyamba icyangombwa se icyangombwa nyine cyageze ntambwiye ko mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije umuntu asarura ishyamba abanje kubisabira uburenganzira inzego zibishinzwe ibi ni bikira onuri onuri ubaye iki egura umugore wa mwana we egura umugore ntacyamagara dorararati ibi ni biki se mwakabyaramo dore cara mwiyagamize cyakarimwe ntabwo ubona ko yataye ubwenge koko ese ko mbona umeze nk'ufite umunabi budensia umunabi se w'ikisori reka nkwihorere nkwibwirire igitekerezo nashakaga kukugeza aho cyerekeranye n'ikise urabona nyine ko turi gusoza umwaka w'ibihumbi 2022 tujya muri 2023 rero ndumva twarewe uko duhurira hamwe nge nawe na papa nyine n'imiryango yacu tukwishimira ko turangije umwaka amahoro sinabaca intege muzabitegura ariko nge ntabwo nzabizamo ngo ngwiki ariko budensia ntabwo imbyemera rwose mbwira ikintu urimo kumpisha iki kise nguhisha sori kwambwiye ko ntazabona umwanya wo kuza muri ibyo birori byanyu kuva nagera hano ntabwo turi kuganira nk'abavandimwe budensia none ndanakubwira ntiduhure nk'umuryango wa Tadeyo ngo ntubikoze kandi niwe wajya gukunda ibikorwa nk'ibi byo guhuza umuryango ubwo se ni biki koko mfite ibintu byinshi ndi kwitaho hano mu rugo iwanjye sori nta mwanya nabona wo kuza muri izo gahunda zindi ibintu se bimeze bite bitatu mubona umunsi umwe kuko budensia nakwikigoroba kimwe gusa ariko ntugashake kubaza impigi na kayihatse sori niba nkubwiye ntifite ibimpugije ntabwo wanyumva ngo ndeke none se biguhugije ku buryo utambwira ibyo ari byo ngo ngire ubufasha nguha cyangwa ashaka harabaye bebe ugiye kumukurikiza sintwite sori nta naho bihuriye cyakora wenda ningira amahirwe amashuri agatangira bizakemuka none se ukumbuye kwigisha budensia nkumbuye kubona ibimpuza nkarekera kwirirwa ntekereza iby'uru rugo ariko si kuki utashaka kumbwira ibibazo kuko ufite bude hari ibibazo biba ari ibya nyirabyo sore byihorere rwose wikwirwa wivuna unabitekereza kuko ntacyo wamfasha sebudensia icyo kibazo ufite wumva utagomba kumbwira arijye mukuru wawe uzakibwira ndi w'umunyarwanda ra nyamara wa mwana ushaka wajya wumva ariko se ntumva kiba ari ibyago nk'ibindi mama ibyago ni wowe uzi ko ari ibyago nk'ibindi kabiri kangahe se ubona umuntu wicaye ari muzima nta kibazo afite agahubuka akihonda hasi nk'avoka y'igitumbwe ese iyo mpamvu se nkubwira ko ari ibyago nyine none se ubonye hari umuntu umutuye hasi nese kuki utibaza ibyo ngibyo ntabwo ubona ko uyu mukobwa afite ibizimu by'iwabo bihora bimwubika bikamwubura oya ntabizimu rwose mama ntabizimu pe n'ubushize igihe wagwa hasi nuko ngo kwavugaga kandi nyuma tuza gusanga yari malariya none se iyo malariya ikubita abantu hasi bakarabirana koko nta kintu yumvamo ubusanzwe bamaze kurwara malariya muri Nyarurembo ni bangahe ko tutarumva undi yubitse nka kuriya ariko kwa muganga badusobanuye ko byatewe nuko twamurangaranye kugeza ubwo malariya imubanye igikatu ahubwo buriya twagize Imana kuko ngo yagombaga no kumuhitana ubundi se ntiyapfuye tukagira amahirwe akazuka icyanteraga ubwoba ni ukuntu nakubazaga iwabo ukambwira ngo ntahuze none se narakubeshyaga mama unarine ko namubonye aje gukora kwa shyaka urumva iwabo kuko nari kuhabwirwa n'iki bivuze ko n'ubu rero ntahuze ntahabwirwa n'iki se ko ntigeze njyayo karemera mwana wanjye uri umuntu uri umupfu nawe byararangiye bite byawe koko ntasa ni koko wakomeje gutunga umugore utazi yava wenda nzabitegura njye kuhareba ariko kugeza ubu ntahunze
Nk'ubu sarembye cyane wamenye uhamagara nde wiwabo ngo azamurwaze cyangwa gufashe kumwitaho. Twamwitaho. Wowe nande? Cyangwa wagize ngo uko nagufashije ubushize niko nzajya mpara ngufashe. Ubwo nakwimenya none se kare umugore wanje nta musiganye nde mama. Hanyuma sapfuye wabwirwa n'icyo ahujya n'umurambo w'umwana w'abandi. Cyangwa urashaka kuvuga ko wamushyinguri wabo batabizi. Mama nawe rwose urimo gukabiriza ibintu ntabwo apfa nta nubwo aremba. Nyamara wa mwana we utabwirwa yishinyoni itaribwa. He? Wakumvise ibyo nkubwira ugaperereza wabo w'uyu mugore. Jaba na ngombwa ukajya ukabiyereka nk'umukwe wabo bakakumenya nawe ukabamenya. Umva ko nawe nshukaye. Ubusa ntimajya bakambwira bati badutwara uyu mukobwa utakwereye inka bazanyaka y'inkwano zayinshakira uyime. Sorry. Uri umuvandimwe wanjye ntacyo naguhisha ariko mu by'ukuri ubuzima burandemereye. None se wampisha ukabwira ndi mwana wa mama ko arije ufite. Gusa ugomba kubigira ibanga kuko si ibintu byo kugenda wasasa ahantu hose. Ariko se ntuzi mu kugira ibanga koko? Humurambwira numve niba hari icyo nagufasha bude. Sorry. Karama. Urugo rurananiye. Ngo ngwiki? Uramenye uramenye umuko, uramenye rwose risubiza aho rikuye. Urugo rukunaniye wararuburiyemo iki koko budensiya? Kubigaragara ntacyo nabuze kuko ndarya nkaryama nkambara neza. Ariko Philip umugabo wanjye sinkibashije kumwihanganira. Iyo ihangane mwana wa mama nta mukobwa udahari ko. Ariko se Philip ko yari inyangamugayo. Izi ngeso zo kujya mu bagore azadukanye ate koko. Nta bagore bandi nzajya musori. None se umugabo haha akaba atajya mu bagore akaba kwambika akunaniye ate koko. Sorry mfitanye ibibazo na Philip byo mu cyumba. Wumve ko umusigaye ndara nambaye ipantaro n'umupira ngatebeza ngashyiraho n'umukandara ngafunga. Ishyano riragwira. Ngo ngwiki budensiya? Ngo usigaye wambara ipantaro n'umukandara ugafunga? Ngafunga nyine kandi nkajya no kurara mu cyumba cy'abana. Ariko iri ni ishyano, iri ni ishyano mbonye noneho mana yanjye. Hanyuma se ukora ibyo byose uri guhamura iki koko bude? Philip asigaye ashaka ko duhuza urugwiro ku ngufu n'igihe bitandimo wagashyiramo imbaraga. Sinshobora kubyihanganira rero ibyo. Oya ahubwo ni njye utabyihanganira. None se mukobwa iyo uvuga ngo umugabo wabikwaka ku ngufu wowe utabishaka ni iki gituma wumva udashaka umugabo mwashakanye? Sorry mfite akazi kenshi cyane hano mu rugo udashobora kumva. Handi nkora ibyo mu rugo nkakora ibyo mu ishuri nkita ku bana. Philip aba ari aho adashobora kumfasha n'akantu na gato. Yego ndabyumva kunanirwa bibaho ariko ntabwo byatuma uraza umugabo inyuma y'urugo rwe rwose wagacwaho. None se kumba numva nta gitekerezo cy'ibyo bintu mfite. Dore rwose n'umunsi yagerageje kumfata ku ngufu yahinze ku rutare. Ndabigira nk'ibi bintu ra. None se sorry. Karama. Ni gute wabana n'umuntu ukajya ukora ibyo byose we wiyicariye aho? Yarangiza n'igihe ugiye kwiryamira waguye agacuho agatangira kuzamura amagambo ngo ntumwitaho ngo usigaye umurutisha abana. Ni ikibazo kubana n'umuntu utagufasha ariko nanone uwo mwanzuro wo kwambara ipantaro naho si bwa budensiya ntabwo ari wo pe ntabwo nawe ugushimira mbese. Sorry niyo mpamvu nakubwiraga ko ari ibintu bikomeye utapfa kumva. Ibaze ko yageze naho ambwira ngo impamvu umuhunga ngo ubwo mfite undi mugabo ku ruhande mba nahaye ibyo namwimye. None se sorry. Philip akwiriye kunkekaho ikintu nk'icyo ngicyo koko. Sorry na se ko nta namifatika hahe budensi yanaramenya ko ricyo ariko iki. Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication. Mukayikurikira kuri Radio BBC ku wa kabiri no ku wa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho andika ijambo ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho ni ukwandika ijambo urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana twumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha. Barakoze bagenzi bacu mu ikinamico urunana. Ni bo rero bashoje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kane itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12. Ni amakuru yari ahagarariwe na Florentine Kwizera ku buhanga bw'ibyuma hari Paul Mason.
Makuza cyane ugitamo BBC gahuza miryango murambukiho.